ngaho ukagira inkuru ngo iki guma niko bavuga naho niko se mu mutwe no mu mutima ndabigera no mu mutwe no mu mutima ari yingize ngo ni mu kanwa biri gusa oya ngaba ari gusa nkaba ntari buze kuvuga ni ikigabo ni igisore ndi kubona ari umusore rwose we imbaraga zarazifite biragaragara ko bamugaburiye hanyuma akaba afite n'umunwa. Uyu munsi hari icyo bise umucyo. Yego, uyu munsi iyo urebye usanga ari cya kintu kiri gucika kitagihari. We yumva ko agomba kubanza yatanga kugira ngo abashe kubona icyo ageraho. Atanga ikifaranga si ubizi se nizeye ku giti cyane. Yego, umuntu nawe nizeye nzi ko afite uwo muntu muri. Yego, yatswe job n'umwari ngo banza ujyame ibyo birakunda ikibazo cyawe ni muganga uri gutsura nimugoroba musange wanjye buri gitondo. Kera numva mu nkuru kuri Rwanda zuzuye, umuco w'u Rwanda cyubahwa, indangagaciro zubahwa, kizira rwose yimitswe. None umuco ugicika amahano menshi akago tureba uwagahanuye ariwe gitera umwara haratinya umuntu umugabo wese ari nk'inyamaswa ngo habe n'umwe agisha inama. Urumva kugira ngo atakaze icyizere abagabo bose ntagire n'umwe aba yagisha inama. Byatewe n'uwo yagiye kwaka inama agira ngo yuzuzwe we abashe kugira ahagera. Yego, ariko agezeyo aramufatira kandi ugirwe nyinshi ariko nawe ushungure, kuko umugabo urakubwira ngo ujye usanga iwanjye nimugoroba na mu gitondo dusangire icyayi hanyuma akazi nzakaguha. Wibaze icyo cyayi uri kukishyura iki? Wibaze ngo izo ngendo za mu gitondo na za nimugoroba. Hit up records. Abakurikiye Amahoro Family Pano turabasuhuje muherereye hose kandi turabashimira umwanya wanyu mufata mudukurikira. Uyu munsi tubafitiye umutumirwa, ntabwo ndi buze kumuvugira ndamureka yivuge, ariko ndabona ari umusore ushinguye, biragaragara ko ari umusore ufite imbaraga. Reka twumve ijwi rye niba rivuga naryo risohoka nk'iry'umusore cyangwa se ari bwa bugabo bavuze. Ntacyo mvuze ngaho. Njye ndi Frank mpumuriza imiryango cyomoro cy'abakambwe kagasaza gasize byinshi, apana gasero gasaza gasorotse imisozi mbangukira tabara nzira guhunga. Ngaho ukagira inkuru ngo iki guma niko bavuga naho niko se Frank. Ibyo ni ibyo utangiye? Ibyo ni nyine ni ingeso wavuze se nkwibwire uwo ni iki? Uwo ni wowe. Numvisemo agasaza kagira gute? Nsubiriramo numva. Njye ndi Frank mpumuriza imiryango cyomoro cy'abakambwe kagasaza gasize byinshi, apana gasero gasaza gasozotse imisozo mbangukira tabara nzira guhunga. Agasaza gasize byinshi imbangukira gutabara nzira guhunga. Ndikumva ubundi iryo zina bivuga iki? Ubundi iryo zina nk'uko tubizi hari imvugo ivuga ngo rya mukuru. Yego, iyo ni imvugo igaruka mu matwi y'abanyarwanda kenshi ahanini. Naje gusanga rero nko bavuga irya mukuru yatinda ntirihera, niyo mpamvu nakoresheje imvugo y'agasaza gasize byinshi gapana agasero gasaza gasozotse imisozo. Urumva agasero mu gusaza kwako karasozoka, ugasanga aho kugira agasige byinshi nyine ko kari kurangira. nuko bivuga ngo mu kanwa kawe harimo ibintu by'abantu bakuru. Cyane, ntabwo ari mu kanwa gusa no mu mutwe no mu mutima ndabigenda. No mu mutwe no mu mutima ari yingize ngo ni mu kanwa biri gusa. Oya ngaba ari gusa nkaba ntari buze kuvuga ni ikigabo ni igisore ndi kubona ari umusore rwose we imbaraga zarazifite biragaragara ko bamugaburiye hanyuma akaba afite n'umunwa ariko mu mutwe nta kirimo. Si byo mvuze? Ndabyumva, ariko se ushaka kwerekeza niba atari byo uvuze. Ndi kugira ngo unyisobanurire nkumenye neza n'abadukurikiye bakumenye. Nuko rero mbangukira tabara nzira guhunga. Nuko nyine ntabwo ndi wa muntu ubona urugamba ruje ngahunga, ahubwo ndi mbangukira tabara, nyine ndatabara. Umeze nk'imbangukira gutabara rero. Nuko okay. None se Frank ubusanzwe ni muntu ki mu kinyarwanda cyoroheje ku buryo n'umuntu udukurikiye ashobora kuza kukumenya? Ubusanzwe Frank ni umwana uvuka mu bana 4 cyangwa se 7 bitewe n'uko afite ababyeyi batabana. Impamvu uvuga 7 abavuga n'abandi kuko afite papa afite abagore
batatu ya ni umusore ni umusore ni munyakazi nuko ubwo mu busanzwe Frank akaba yaravutse 2003 ari we ngewe yego uyu munsi aba afite imyaka 21 aba niga mu mwaka wa 6 mu ndimi zacu ngo ni level 5 kuko niga imyuga. wiga imyuga yes mu rugo ni hehe Frank? mu rugo ni Rubavu Busasamana Rubavu. Yes. Hanyuma Frank ibi bintu bikuri mu kanwa byaturutse? Ibi bintu ni gutya nakuze numva ubusizi ari rya jambo rya mukuru bitewe no kumva ari ibintu byiza numva nanjye bindimo ubwo nibwo natangira nkicara binjemo nkandika nkavuga rimwe na rimwe nkajya mu marushanwa y'ibigo nk'ikiga pirimeri abantu bakavuga bati ufite impano ubwo rero nagiye mbikomeza ntabwo navuga ko nabiretse uko nshoboye nakumva hari amarushanwa abaye ubwo nkategura nkahanga nkajya kurushanwa nanjye. Yego nuko nguko. Aha none se Frank hari imivugo ufite myinshi yanditse waba waramaze gushyira hanze cyangwa n'uyu tumaze kumva gusa? Imivugo yanditse mfite myinshi ntabwo wayivamo ngo uyirangize ni ishyano ryose kabivuge gutyo. Ati ni ishyano ryose urayifite myinshi yanditse. Yes. Ufite gahunda ki rero kuri iyo yanditse utarashyira hanze? Gahunda mfite ni uko uyu munsi aho ubushobozi waba utari gahunda mfite ni ukuyestablishinga nkayigeza kuri rubanda cyane ko ari ubutumwa mbageneye cyangwa se hari ubutumwa mbagomba aka gasaza gasize byinshi hari ubutumwa mbagomba bukubiye mw'ibyo bisigo cyangwa se mw'iyo mivugo mfite. Bivuga ngo ufite gahunda yo kuzajya uko ubonye ubushobozi uyishyira hanze uyigaragaza kugira ngo abantu tuyumve. Imivugo ukunda kwibanda ku zihe ngingo iyo utegura imivugo yawe cyangwa ibisigo byawe? Iyo ingingo nibandaho akenshi navuga ko ngenda aho isi igeze hari aho usanga inkundo usanga zarabiyogoje zarabiciye ubwo ni urukundo hagati y'abasore n'abakobwa cyangwa hagati y'umuntu uwo ari we wese n'undi? Ni hagati y'umuntu uwo ari we wese n'undi. Yego. Ikindi ni ubuzima busanzwe ubuzima busanzwe urabizi tunyura muri byinshi muri ibyo byinshi nibyo bimpa topic yo kuvugaho biguha ingingo yo kuvugaho. Yes. Nuko ndi kujya numva ukubitamo n'urwongereza kuko uri umunyeshuri ndabyumvise. ntabwo kaba kakwiburira. None se Frank ibi bintu mu muryango wawe bibamo cyangwa wabyisanzemo? Mu muryango navuga ko ari njye wabyisanzemo cyangwa byakwitoboyemo. Niba mu muryango bitabamo wumva byaraje bite wowe? byanjemo navuga ko ari kamere yabaye kamere ni impano Imana yaguhaye. Ni impano nahawe na Rugira. Ni impano wahawe na Rugira. Wumva ufite iryo shyaka, wumva intego yari iyihe mu kwandika iyi mivugo yawe no kuyigeza kuri rubanda? Wumva icyo ugamije ni iki? Icyo ngamije ni ukureba uyu munsi hari icyo bise umuco. Yego. Uyu munsi iyo urebye uba usanga ari cya kintu kiri gucika kitagihari. Ugendeye ahakera usanga turi gufata indi mico. Ubwo rero ni ngo gukebura abanyarwanda. Yego. Ndetse n'urungano kugira duce mu nzira nzima aho kwibanda mu nzira za kirabaye, mu mico ya za kirabaye idafite imico y'izico. Urumva nanjye ndakazi umuco w'uzico. nuko uri gushaka gukebura abantu cyane cyane urubyiruko urungano kugira ngo bagerageze bazibukire umuco wuzuyico bimakaza umuco nyarwanda. nuko umuco gakondo umuco nyarwanda. Okay, ni byiza cyane. Ndumva ari intego nziza kandi abantu badukurikiye nabo baraza kuguha ibitekerezo, ariko kandi nge ndumva ukwiye gushyigikirwa. Washyigikirwa umuntu wahereza akaboko akwiye kukakira.
Hanyuma Frank, tugusanze kuri studio uri kurikodinga cyangwa se uri gufata mu buryo bw'amajwi umuvugo wawe. Uyu muvugo uravuga ku ki? Umuvugo ikintu uvugaho uravuga ngo komera mukobwa urashoboye. Ikintu uvuga wo uratera imbaraga abakobwa, ubereka inzira cyangwa se ijambo bahawe kugira ngo bumve ko nabo mu gutera imbere ntabwo azakenera umuntu w'iruhande, ahubwo arasaba we ubwe kuko yahawe ijambo azamuke, areke gukurwa n'utuntu duto duto, areke guciza ubusamwe, mbese mu yandi magambo. Urakwibutsa imbaraga abakobwa bifitemo, urimo ubibutsa ko bafitemo imbaraga zakora nabo aho kugira ngo batege amaboko, nk'uko mbyumvise. Uyu muvugo wanditse ute se? Uyu muvugo byagenze bite kugira ngo wumve? Waricaye ubona hari ibintu biri kwangirika mu ruhande rw'abakobwa cyangwa muri sosiyete nyarwanda, mu muryango nyarwanda, cyangwa ni umuntu mwaganiriye, ni ibyo wabonye aho ukunda kuba, byaje biti? Uko byaje nk'uko nabikubwiye, nkunda kureba muri sosiyete nkareba ati se ibimeze nabi ni ibihe. Ubwo naricaye nsanga uyu munsi ntawitegereje kugira umukobwa abone imbaraga. Yego. We yumva ko agomba kubanza yatanga kugira ngo abashe kubona icyo ageraho. Atanga ikifaranga. Si ubizi se? Si ubizi? Bimwe by'ubu usanga n'uwumva kiriya gisigo neza uzasanga hari aho umuntu wari umunyarwanda afite umuco nyarwanda kamere yaswe job n'umwari ngo baza ujyamo ibyo birakunda. Niyo ngingo burya? Niyo ngingo, harimo izindi. Ubwo icyo wari wise gutanga ni ubwo buryo umukobwa aho kugira ngo akoreshe imbaraga ze, akoreshe ubushobozi afite, bwaba ubw'ubwenge, ubushobozi bw'ubwenge, kuko nabo murigana bakiga kandi bagatsinda. Kandi abakobwa cyangwa abagore bagiye mu buyobozi cyangwa bagiye mu nshingano zitandukanye arazikora nk'uko umugabo azikora, ariko ugasanga hari abatandukira, aho kugira ngo bakoreshe za mbaraga bafite, aho kugira bakoreshe bwa bushobozi bafite, ugasanga bari gushaka ibyo nakwita iby'ubuntu, bitwaje ko bakenera bati uriya mugabo azakenera ko turyamana azampa akazi, uriya azakenera ko turyamana hanyuma nanjye ampe amafaranga nakabaye njya gukorera muri ubu buryo. Nibyo wenda kuvuga? Ni uko nguko. Ndi kumva waragiyeyo rwose, waritegereje. Ibi bintu bibona ubundi ku biki bikorwa, uyu utekereje usanga byaba biterwa n'iki? Impamvu ikibitera, hari abantu bagifite ya mico ya kera, kumva ko abakobwa cyangwa se igitsina gore ahambere nyine ari ab'inyuma. Noneho bo kugira bahabwe ijambo cyangwa se kugira bumve ko bashaka kujya mbere, icyo batswe cyose bagashukwa, bagakururwa n'utwo tuntu tw'ubusabusa tukabakurura, tugatuma babafatirana nyine. Bakabafatiranya muri make, urwo ruhande barufitemo intege, uruhande rwo kwiyizera no kumva ko bafite imbaraga n'ubwo bushobozi. Aho ngaho ubushobozi ku bakobwa iyo urebye uyu munsi usanga icyizere ni gike kuri bo, mbese niko nabyita. None urimo urabakeba barabwira uti nyaboneka nimwigirire icyizere kuko ubushobozi murabufite. Nibyo. Ibindi by'ingenzi uvuga muri kiriya gisigo ni ibiki hariya? Ibindi by'ingenzi navuga, kiriya kigabo uriya mugabo harya ngo ni iki? Nsubiriramo ako kantu wari uvuze. Akantu nari mvuze ni umugabo buntu. Umugabo buntu, umuntu buntu ni umuntu muzima. Ubwo niwe wendaga kuvuga. Umuntu buntu njye ni umuntu nari nizeye ku giti cyanjye. Yego. Umuntu nari nizeye, nari nzi ko afite umuntu muri we. Yego. Yatswe job n'umwari ngo banza ujyame ibyo birakunda, ikibazo cyawe ni njye muganga, wowe insura nimugoroba, nsange iwanjye buri gitondo. Musange iwanjye buri gitondo. Mbega ibibazo. Hanyuma amuhe ka kazi. Nibyo biharawe, dore ko ari byo binagezweho. Ariko ugomba gukomeza gushyiramo imbaraga, ugafatanya n'abandi. Hari n'abandi bafite iyo ntego yo kubirwanya, kandi ukuri kuratsinda. Hanyuma hari ikindi numvisemo, hari nyibutsa, hari ikindi ndigeze numvamo. Hari ikindi kivuga ngo
kera numva mu nkuru imfura i Rwanda zuzuye, umuco w'u Rwanda cyubahwa, indangagaciro zubahwa, kizira rwose yimitswe. None umuco ugicika amahano menshi akorwa tureba uwagahanuye ari we gitera umwara, haratinya umuntu, umugabo wese ari nk'inyamaswa ngo habe n'umwe agisha inama. Nyine aho hantu urumva umwari igihe kirageze ngo atakarize icyizere uwitwa umugabo, kuko uwo yasanze bwa mbere, ndakomeza nkamanuka mvuga ngo impamvu yabyo ndayibona. Uwo yasanze bwa mbere nkamuha inama yuzuzwe, yabaye impamvu igana agahinda mucuruzi twiwe inzozi ibihumbi, inama munsi zana n'umwaka ubwo byo kurota biba biranze, ubwira se si hari si uko byaje. Yego rata. Urumva kugira ngo atakaze icyizere abagabo bose, ntagire n'umwe aba yagisha inama, byatewe n'uwo yagiye kwaka inama agira ngo yuzuzwe, we abashe kugira ahagera. Yego. Ariko agezeyo aramufatirana, akimufatirana ubwo inama munsi zana n'umwaka, ubwo yaramufatiranye biba birarangiye. Ubwo niba numvise neza, uwo ni umwari witinyutse washatse gukoresha imbaraga ze z'umutima ndetse n'iz'umutwe n'iz'ubwenge, aravuga ati reka ngishe inama uriya mugabo. Yes. Aho kugira ngo umugabo amubere umuntu muzima amugire inama, ahubwo aramushuka. Amujyana mu nzira mbi. Nuko aramuyobya. Amaze kumuyobya, umwari nawe asohoka ataha avuga ati guhera uyu munsi nta mugabo muzima ubaho. Yes. Naho tuva dutukwa rero. Niyo mpamvu naho twatakarijwe icyizere. Nta handi. Ariko abakobwa mbatangarize ko hari abagabo bazima, ariko uzakoresha umutima. Ntabwo nkubwira ngo uzahagarara urebe uzicare hariya urebe umugabo uvuga uti uriya ni muzima. Nyine nk'uko Frank ari kubabwira, igirira icyizere. Igirira icyizere, hanyuma kandi nujya kugisha inama, ugisha inama gusa izi ko kandi ugirwe nyinshi, ariko nawe ushungure. Kuko umugabo urakubwira ngo ujye usanga iwanjye nimugoroba na mu gitondo dusangira icyayi, hanyuma akazi nzakaguha, wibaze icyo cyayi uri kukishyura iki. Wibaze ngo izo ngendo za mu gitondo na za nimugoroba zihatse iki. Biri muri gahunda, biri mu byo wari wateguye, biri mu byo wumvaga wagombaga kwerekezamo ubuzima bwawe. Mwiga no kwihagararaho, nibyo. Fra, ndi kumva ibintu byawe biryoshye. Hanyuma ukomezaho iki? None se uriya mugabo ubusanzwe, uriya mugabo wamubwira iki? Uriya mugabo ikintu wamubwira, umugabo wari buntu ubundi busanzwe biranubwa. Biriya bintu rwose nta muco urimo. Nta muco urimo. Nta rwose. Gusa usibye kumubwira, ubundi abagabo nka bariya nibo batuma tutagera ku iterambere. Nibo batuma u Rwanda rwacu rutajya imbere, aho kugira ngo dufate umuco nyamuco, ahubwo tugafata umuco wuzuye ico, niko mwita. Nuko rwose. Ariko wambwiye ko uri umunyeshuri. Ngo no mu mashuri karavuga. Mu mashuri ho rero ni ibibazo, usanga ari ibibazo. Usanga ahanini abanyeshuri cyane b'abakobwa, bitewe no kutigirira icyizere, usanga wowe niwe uhora kwa mwarimu, uhorana na mwarimu buri munsi. Inamba mugira, ubundi hari igika kirimo kivuga ngo sagateye mu mahoteli, sagateye mu maganga, sagateye inama mu myuga, mpango y'u Rwanda ino biracika, sagateye mu mashuri, mpango y'u Rwanda ino biracika. Nyine mpanguhe nicyo kintu. Se ni mpanguhe. Mu mashuri biracika. Uwitwa umwari we biragoye, akazi ntagishobora. Noneho ku manota aho rero bigeze ku manota, umunyeshuri abizi mu bwenge amanota aba yumva ubuzima bw'ubufite rwose. Aba yumva ari ryo juru. Gusa icyo nabwira abakobwa, amanota rwose nawe wayakorera, urashoboye. Yego, urashoboye rwose. Hanyuma abo barimu sibwo buriya n'abarimu ubundi abarimu bitwaga abarezi, ubwo baracyari abarezi. Icyo ubuse cyangwa dukuremo dushyiremo o. Aho katubagenera iryo zina. Ariko nyine aho bari nabo bikosora. Abateye batyo bikosora. Kubera ko bisa kose si bose. Si bose. Ariko bafite iyo mico bikosora. Ariko ngamwe gatukisha bose. Numvise wavuze hose, wageze mu baganga, ujya mu mahoteli, no mu bashoferi. Ujya mu bashoferi. Abo bantu bose badutega amatwi rero bashyire mu gaciro. Niko bimeze. Bahitemo inzira nziza.
Frank we ni iyihe nama wagira urubyiruko rero ruri iki gihe, yaba urubyiruko rw'abakobwa, cyane cyane urubyiruko rw'abakobwa kuko uyu munsi ari uri kuvugaho? Icyo nagira inama nagira urubyiruko cyane cyane abakobwa cyangwa se abangavu, yego, ni ukumva ko nabo bafite ububasha. Dore uyu munsi nabo bahawe ijambo. Ibyo navuze, ugiye mu mashuri ukajya politike ukajya mu myuga, yego, hose bafite ijambo. Inama nabagira ni ukumva ko bashoboye, bareke kumva ko bazahabwa nk'amanota y'ubuntu kugira bakunde bagere kure, ahubwo ntibakure amaboko mu mufuka, kuko ndababwira ngo amaboko yawe nicyo gishoro, umutwe nirwo ruganda. Nyine umutwe urumva niho hava ibitekerezo byo gukora, ukaba wakora cyane ukagera kuri cya kintu wifuza mu mwanya wo gutega amaboko. Ndumva icyo aricyo nabwira abakobwa cyane cyane. Abo ni abanyeshuri, babandi bakeneye akazi. Abakeneye akazi nabo ikintu nababwira, iyo usanze umubose ahantu runaka, wakavuzemo ngo ako kantu karimo umubosi kabwira abantu kansubiriremo, karavuga ngo va k'uwo muntu ungana umubyeyi uzi gushukisha zahabu byeri, va k'uwo muntu ungana umubyeyi uzi gushukisha amanota imyanya, va k'uwo muntu ungana umubosi uguhata jobu nta kizami, va k'uwo muntu wo mu muryango ujya gutonesha nta n'impamvu, mwarahuri igira amakenga iby'iyi minsi ndabona ndenzwe aciya mungu hatari imana, iby'iyi minsi birakugora. hakiya mungu hatari imana, iby'uyu munsi biramugora. Hanyuma hari n'ahandi numvise uvuga uburyo byasaga naho uvuga umukobwa wizeye ko umuntu umuha akazi arakamuha, ariko yirengagije ko ejo yakavaho, wa wundi wamuhaye akazi ashobora kukavaho nawe agatakaza umwanya we. Nabyo birimo byinshi, birimo byinshi. Aho ngaho haravuga ngo ase ubundi bugize yuko uhawe umwanya na telefone ngo biguranwe amagara yawe, wabiguhaye akaba atanze umwanya wawe waba ucitswe maze ako kanya ukanyanayimbwa. Wari umuntu agahinduka gutyo. Ubwo nyine urumva yari afite icyizere cy'akazi, noneho bitewe n'uko yagahawe mu buryo butaziguye, uwo wakamuhaye arapfuye, ni urugero, cyangwa se agiye mu yindi mirimo, cyangwa baranamwirukanye, ntawamenya. Ubwo nyine uwo mwari ndamubaza se, ako kazi niwumva kabaye akundi, umwanya wawe uzaba uwucitswe, bazakwaka ako kazi nyine, kuko wagahawe mu buryo butanoze, ntabwo wabanje gukora ngo ugaragaze ko ako kazi ugakwiye. Urakebuye, ahasigaye natwe twumvireho. Ubwo ndabwira abantu bo mu ngeri zose, kuko buri wese afite uruhare agomba kugira mu kugira ngo iyo ngeso cyangwa se iyo mico mibi icike. Frank, reka ngushimire. Hari ikintu wumva wabwira abakunzi bawe, ushaka kuba wabwira abakunzi bawe? Ikindi ikintu nabwira abakunzi, abagukurikira, abazakurikira uyu muvugo, abazagukunda, urumva wabatangariza iki? Ikintu nabatangariza ni uko ibyinshi biri imbere, ni ugukora subscribe, ubundi kugira ngo babashe kuzabona ibindi bizaba biri imbere, kuko kamvuye ngo bashonje bahishiwe. Umuntu uri kunkurikira ushonje uhishiwe, cyangwa se nambwira nanone abandi bankurikiye kujya bagerageza bakora share kugira ubutumwa nk'ubu bugere kuri bose. Urakoze cyane Frank, urakoze. Reka tugushimire kandi twifuriza amahirwe masa muri uyu murongo wafashe wo gutanga ubutumwa bwubaka, ubutumwa bwubaka umuryango, ubutumwa buhindura kandi butanga icyizere ko sosiyete ahazaza hari heza. Urakoze cyane, ukomeze ugubwe neza, ugira ibihe byiza. Hanyuma abadukurikiye namwe turabasaba gukomeza kudukurikira no kudushyigikira. Impano nk'izi zizajya zigaragara ku Mahoro Family Panel ndetse no ku zindi mbuga zacu dukoresha. Namwe ni ahanyu ho kugira ngo mukomeze dufashanye gutanga ubu butumwa bugere ku bantu benshi. Icyo twifuza ni uko sosiyete, ni uko umuryango nyarwanda wakomeza kuva mu bwiza ujya mu bundi burenze ubwo ngubwo. Nta kindi, intego yacu ni iyo ngiyo. Turifuza ko umuntu yabaho ari umuntu wuzuye kandi tukabigiramo uruhare. Dukurikirane, tugere ikirenge mu cya wa mugabo wavuze ko intego ye ari uguhindura isi
nziza kurusha uko yayisanze. Nawe uruhare rwawe rwo guhindura isi nziza kurusha uko wayisanze ni uruhe? Ni ugutanga ubutumwa bwubaka, ni ugutanga ubutumwa buhindura, ni ugutanga ubutumwa bufite umumaro ku muryango nyarwanda, kuko ariwo twisanzemo, twavukiyemo, kandi dufite inshingano zo kuwugiramo umumaro. Umumaro wawe rero ni uwo kubona ibitari byiza ukabivuga, nk'uku nguku Frank yafashe intego akavuga ati no, ntabwo ibi bintu bikwiye, ntabwo yari umuco, ahubwo reka turwanye. Dufashanye rero kubakana, nzi ko bizagira umumaro kuri twebwe, ku gihugu, kubera ko twebwe, njyewe nawe, nidufatanya tuzazamurana. Imana ibahe umugisha.